umwuga w'uburaya urebye ujanishije turi hagati ya 20 na 30 mu karere kose. Nitwa Murigire Chantal, akaba ari njye uhagarariye indangamirwa mu karere ka Nyagatare. Indangamirwa ni abakora n'abatagikora umwuga w'uburaya. Impamvu twahisemo iryo zina ni uko twabonaga kuvuga indaya ari ibintu bidafite gahunda, wumvaga ari ibintu bibangamye. Hano mu karere ka Nyagatare turi indangamirwa hagati ya 250 na 300 gutyo. Hari abandi tuba dufite bakora uwo mwuga ariko badashaka kujya aho abandi bari. Yewe urabona igihe nabumazemo imyaka 12. Ariko kuva mvuyemo hashize imyaka igera nko kuri 6. Abaretse uwo mwuga w'uburaya urebye ujanishije turi hagati ya 20 na 30 mu karere kose. Twarabiretse twebwe. Abo babiretse nkubwira baranashatse. Ubundi muntu twemera ko yabiretse iyo yanashatse. Uwo muntu tuba tufite icyizere neza, ukabona umuntu arifashe ashatse umugabo, aba yarabiretse, aba yarafashe icyemezo cyo kubaka urugo nyine akabivamo. Ntitwabonanye n'ibirebire. Twakundaga kujya gusangira mu bubari nijoro, rigacya ijoro rigatandukana, twisangirira inzoga. Igihe kigeze yumva ko nkunze nyine, yumva ko dushobora kubana. Yarambaza ati "Sinumva wakubaka." Nkinge nakubaka kubujyamo n'ukuri uko ngira. Dufata uwo mwanzuro gutyo nyine. Kuva 2006 kugeza 2013 nibwo 2013 nibwo nabiretse. Urumva atari igihe kinini, kandi ku munsi hari igihe wibendera nka 2 cyangwa 3, hagati y'ijana n'igihumbi. Ubwo nyine dufate ya 3. Njye mfata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera SIDA. Maze imyaka itandatu. Akato ntabwo kacika burundu, ariko ngiye kubera ko niyakiriye, mba numva nta kibazo mfite, nta n'icyo ndwaye, naranayimenyereye, nta kirwaye, mbanye nayo neza. Nk'uko nabivuze kare, nkirimo habaho ingorane zo gukubitwa. Cyokora sinigeze mfungwa. Ingorane nahuriyemo nayo ya mbere ikomeye kurusha izindi ni uko nakuyemo virusi itera SIDA. Kubera ko ntabwo nakundaga inzoga cyane nubwo nazinywaga. Ntabwo najyaga kubera ko nabaga nanyoye. Najyagayo mfite icyo nshaka, nashakaga amafaranga, kandi iyo wanyoye hari igihe n'amafaranga uyabura. Usibye no kukwiba, njye nabonaga ufite amafaranga, nabona ntari buyagutware nkanakwica, ahubwo nabaga nanakwica. Hari uwashatse kunyambura, mfite icyuma ngiye kukimuteragira ubwoba, arayampereza. Byabaga ari 5. Kurara byabaga ari nk'icumi. Icyo gihe amafaranga yari ariho, yari ahari, yarabonaga. Nkiri muri uwo mwuga w'uburaya, hari abantu babinsabaga, kandi anabizi neza ko mfata iyo miti. Ariko we yareba nko ku isura akabona ndamubeshya wenda, ariko njyewe kubera imyanzuro yanjye nashakaga gufata, amubwira ngo ntabwo byashoboka, wenda agabanuke, amafaranga agabanuke. Ubwo wabaga wanze gukoresha kondomu, njye nkakureka, kuko buriya nari maze kumenya ingaruka zo gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye, ingaruka ugira ufite ubwandu. Nkifite ubwandu naryamanye na ni nka 7 cyangwa 10. Nta muntu urambwira ngo waranyanduje, ngo warakoze, ngo ibyo wankoreye ni bibi. Oya, kuko njye mbere y'uko tujyamana wangaga agakingirizo nkabanza nkakwisobanura. Namara kukwisobanura, wowe ugafata imyanzuro yawe. Nabona uri mutoya nkumva nanjye nkugiriye, hari uwo ureba ukumva umugiriye imbabazi, ukavuga uti "Ese ubu nk'uyu mugabo koko, umugore we yawe ukwirerera abana?" Ukamubwiza ukuri, ukamubwira uti "Reka dukore." Ukabimwumvisha. Uwo ubyanze njyewe naramurekaga, benshi narabarekaga. Uriya mwuga si mwiza. Umuntu buriya niyo wakora akazi gaciriritse, ariko utari indaya. Iryo zina cyane cyane buriya njye nabiretse kubera ko nabonaga n'umwana wanjye amaze gukura w'umukobwa mukuru mfite, nkavuga n'umwana wanjye atazaba inkumi abona meze kuriya, cyangwa se bikaba ngombwa ko hari uwuza kumpereka nawe akamutereka. Inama nabagira, buriya icyiza ni ukubireka, ariko nubikora koresha agakingirizo kugira ngo yirinde atagwa cyangwa se atandura cyangwa akanduza abandi. Karere nta kintu kadufashije, nta nkunga kaduhaye rwose pe. Si ukubavuga nabi, nta kintu bafashije indangamirwa, ahubwo twebwe icyo twifuza cyangwa se icyo tubasaba, turabasaba baduhe izo mashini.
cyangwa nimba hari n'indi nkunga baduha ntago yatugwa nabi ako urabona uriya mwuga ntago ari mwiza imashini barazitwine ubu ngubu ubuyobozi bw'umurenge bwafashe imashini bizihereza FPF kandi izo mashini twebwe tuzigira tukazikoresha wa muntu wirirwa uryamye akavuga ati reka mbyuke njye gushaka umwarimu ntabwo uwo mwanya yabona yiriwe ku mashini ntabwo yaba yaramenye kudoda adodera umuntu akamuha bitatu cyangwa bingahe ubu nk'iyi myenda nambaye iyi ngiyi ureba njye nayidodesheje ku 800 kudodesha gusa ariko no kuvuga ngo nk'umuntu wacu aramutse ayidoze niyo yayidodera 600 cyangwa 700 niyo nafata ibyo 800 nkaba ari we nyaha agakuramo nk'igihumbi akagishyira muri kesi y'itsinda nawe agacyura 700 ntabwo yafata umwanya wo kujya mu Burayi urumva ko yari imbogamizi no kuba twarabuze imashini zacu nazo biratubangamira biratubabaza kandi koko bagenzi banjye barababaye bakeneye imashini zabo kuba nta nkunga icyo ni icya mbere kuba nta kazi afite kuba atarize ntabone n'uko yiga n'uwo mwuga ibyo bintu tugize amahirwe tukabona iyo mashini ubu tubonye izo mashini baziduhaye twashyira hariya ku buryo urabona nk'iriya salon nashinze ni udufaranga tuba twaragiye tugurizanye ngura akantu kamwe nshyira hariya ngura akandi nkashinga ko gasara ubu urambwira ko iriya salon yanjye ifite ibikoresho mugenzi wanjye yaza kwiga nkamubwira ngo banze unyishyure kugira ngo wige ariko kubera ko nta nkunga dufite ntayo nyine turaho nyine ntabwo byatuma rero umuntu atabisubiramo cyangwa ngo abure kubikora usibye ko nafashe umwanzuro njye nkabireka ariko uriya utarabiretse se abireka akora iki